bimengeze ku garage munarambo naravuga ati muri munaweze ko yapfuriye ari mu gitega hari umugabo hano bita Kagame ni unzanya ndezanganyere ku murambo w'uryama Amakuru y'urupfu rwa mutabazi wasanzwe mu rugo rw'umuturage muri aka kagari k'agacyama mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri aho ngo bamwe mu baturage babibonye bagahuruza inzego z'umutekano zatabaye bwangu uyu mutabazi ni umwe mu rubyiruko rwagiye kugororwa mu kigo cy'iguramuco cya Iwawa ngo kuri bakaba yarasanzwe ari umukanishi mu gace ka Tarinyota ahazwi nko mu biryogo mu karere ka Nyarugenge bamwe mu baturage baganiriye natwe bashimangira ko Intandaro y'urupfu rwe ngahanini yabishingiye ku businzi n'urugomo yagiriwe na bamwe mu bo bavukira mu majwi ngo barwanye uko numvishije njye ntago nari impari akambwiye ko hari umuhungu witandoni n'umukobwa witani kito sije ko umukobwa yabuze niwe bamuhemukiye muri iryo joro kubera ko barwanye nawe basanze afite ibikomere n'ononye urwanaga nawe nafite ibikomere angahe biragaragara ariko ngo bigezemo uruhare runini cyane n'uwo mukobwa witani kito wamuze barwanye bafite gunu businzi bwawo ko nta kindi nzi ko niyo yasindaga dakunda kurwana mu buzima bwe yasindaga ahubwo yijunjamira kabira nk'umuntu w'umunyamahoro ubona nta kintu turasaba yuko inzego z'ubuyobozi zadufasha tukadukurikiranira urupfu rw'umwana wacu sasaba rero twahuye na mutabazi nandonye n'undi mukobwa witwa Nikita bari bari hano muri karitsiye mu gitego ubwo sinzi nageze nyine nsanga barimo baraserera ariko ubona bagiye bari mu bintu by'imikino kuko bafatanye kubona na n'umwe wakubita undi ngumi bose bari basinze njyewe numva ko barwanye wenda bakaza kwerekana ko hari abandi babikoze kuko uburyo bari bameze nabonye na n'umwe wakubita undi kuko ntabwo abantu bari uko bari bameze abo babiri ntibari kumuterura bamuzane hano ntibari no kumushobora hano wenda mbarizwa mu murenge wa Gitega urupfu ikibazo cy'uriya muntu wapfuye ntago nyiziho ariko se nimba bari kuvuga yuko ikibazo cy'ubusinzi rura bihagaze nabi kuko muzi ko tubari tutemewe sibyo murumva aba bantu babanywereye hehe koko hano nakabari kahaba mu gihe tubari twafungiye hose nta tubari tugikora murumva ibyo bibazo byagenze gute kandi utubari tutagikora yewe nabyutse mu gitondo akavuga akarekana mu mutsaka jojo byutse mu gitondo bata umuntu yaguye hano kwa da njyayo Sangana namuzi kwanza. Usanza meza ati. Usanza garamye ikwemye myenda. Bamwe mu baturage bashimangira ko imirwano ubwo yatangiraga babibonaga batuye muri aka kagari k'agacyamo bavuga ko nyakwigendera nini bashaka kumwambura amafaranga ibihumbi 10 yari afite ashaka kuyamburwa n'indaya. Nico twa twibyanye nyine twumva nyine bari indaya aho yavugaga ngo yabaga mbere ngo umugore we nyine ari kumubwira nyine yarafite undi mugabo none bamwe atse yamukingurira akaryama aka none baramwangira bati ntago yamukingurira ubwo nyine bagenzi be bakajya bati ega afite amafaranga ngo mureke tumukingurire afite ngo hoya hoya ntabyo nshaka ubwo nyine nibwo bafashe barashugushana bagenda na bagenzi babo umusore basangiraga ndonye nyine niwe batajyanye barwana ubwo musore nyine barajyana muri ryo jana naho we yavugaga yuko bambwira ngo atahe akavuga ngo ntago ndi butaye ko ibihumbi 10 byanjye mfite bataza kubinyaka babashenze nyine gutyo ko yari yanasinze batahe na ugutwara yewe ntacyo bagutwara ngo hoya hoya babonye ko afite amafaranga yanjye urumva nawe yarabyumva kuko azi ko nyine iyo afite amafaranga nyine bamucagasa bakamukuramo uvuga ko yari umugore wa nyakwigendera mu marira menshi nawe avuga ko agahinda ari kose kubera ko ngo abuze uwo wigeze kuba umugabo we ngo ariko bari baratandukanye yisubirira mu buzima bw'uburayi I'm going to go to the house. Oya, have another toy, a bit of a national good as a corner. Next, I'm going to go to the house.
yitwaga nde yitwa mutabaga nende zinanze mugabo wawe mugabo ntari ndi zinuzo ari kumanaje ndi ndanje ndi joro tabako nushaka umuntu ko akipa akora kora rugenda ndushije na nashaje eh akaje asaje ari mukarisha akaje azanura nura babiza ari mugabo wawe sana akana yagiye cyakora atandukana uhita wigira mu burayi Nese mubana na bwo ari ndaya Kabla ne kumara akuri ta kumara ushaka umugabo aranere Bitatu komekana ngaza azaje mu kujya tugumune Noneho papa arude batakona kavuya kajaza yasinze akanyama amafaranga yo kujya turasera mu guserera ayoza ramubwira ati nuzagaruka hano kwa Sanje kumutesha umutwe ugiye rugiye yaragiye rwose abazi barabize yaragiye Tekera washaka kumfunga mu nzizo ubusa ariko yaragiye nuko bw'ibiganza bya n'Imana ibireve Gaya gatatu Temangu mungu n'umukobwa afite imyaka itanu ari gisenyi mu rugo Tabasinze urupfu gato Mugatwaranye mugare amubona amusanga njye mu nzu mvuye mu kagari. Umugore yagufatanye umugabo? Eh, nandi mu kagari. Kana nka data. None wanapfushije umugabo? Banje rutata amapravano ndunze. Urukuga musanga nako ndunze. Jeka ni bana niye banye ngashaka kumushira. Ndagufuna. Urakeka yaba? Urakeka yaba yishwe niki? Na nafu na imenye umugabo na baba. Ubuzima bwanje sinanagwanda. Amakuru yavuga ko umugabo wawe yapfuye wayamenye ute se? Eh? Amakuru yuko umugabo wawe yapfuye wayamenye ute? Mu kagari na misanza hagati saranye mutabazi yapfuye bimeze gute ndavuga n'ibyo ntabwo mbizi twa twaratandukanye mwese murabizi. Mhm. Arambira ati bayo gufite nigo mu mwara atandukanye. Nayo bazi barabizi no bamukuye iwanjye wabita budu hano kwa mbere arahari ya mbere umutemwe ni waje ramubwira ati mutabazi niwe murata gushaka kwanze tagushaka ndo mugore aragenda kutenye na gahagaruka iwanjye no ku ndabyo nyaka kumagara uhita wisubirira umuhanda ayayayaya none ubu urupfu rw'umugabo wawe cyangwa se wigeze kuba umugabo wawe urwakiriye ute urupfu rw'uwigeze kuba umugabo wawe cyangwa umugabo wawe urwakiriye ute naye ndabaye cyane nuko uko imana nambabaje nuko ndabaye mwe bitana aho nta n'umutima mwiraje bose kwangwa inzoga nabona namugara yireka inzoga iyo ndonye n'umwana mwe ari bandana niba ari banamwishe yavugaga abagaga mwese inzoga ari umwana mwiza ngo yubusa pe muzi je gusa ubwo bugabwe no kuvugana ndo wa musanze wanaza kumwica Abo mu rupangu nyakwigendera yasanzweho yapfuye bavuga ko nabo byababereye inshoberamanga ngo kubera yuko babyutse bahasanga umurambo ndetse ngo bakaba batigeze bahabwa amahirwe yo kureba uyu murambo nyirawo Nkurenge nyine nabibyutse mbibona gutya Nanubwo batumye tumureba Ayo nabwo ndagira kuko natangutse n'abayobozi bahageze nabwo batumye tunamwegera sinzi Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'Agacyamo watabaye avuga ko muri aka kagari hari hasanzwe hagaragara ituze ngo ariko iby'uru rupfu byo rikabizamenyekanishwe n'ibizava mu iperereza Bavurebye umutekano bifashe neza nta kidasanzwe muri aka kagari kugira ngo iyi kesi y'uko umuntu usanzwe umuntu yapfiriye ku rugo rw'umuntu no bwa mbere ibaye kuko aya makuru twayamenye mu rukerera ubwo twa dutabajwe adutabajwe n'umuyobozi w'umudugudu tubwira ko hari umuntu basanze yaguye ku gipangu cy'umuntu uyu muturage ntabwo azwi muri uyu mudugudu ariko amakuru twakuye mu baturage nuko yari asanzwe ari umuntu uze rero aho ngaho utagira aho aba wenda banyirurugo mubaganirije numvise baba baza amakuru ukuntu yagejejwe hano bo twaganiye nabo batubwira ko bigeze kumva abantu bari kurwana inyuma y'igipangu baje kureba basanga ubu ngo bagiye kugira ngo bari muri bamwe muri aba ngaba mubona bajya gukoraho iperereza bari bari kumwe nawe nijoro kugeza kuri ubu ngubu abakekwaho cyangwa se amaze gutabwa muri yombi bakekwaho
uruhare mu rupfu rw'uyu muturage bangahe ngira ngo nibari yo nko mureba hariya ni babiri ariko nabo bari kumwe n'ijoro harimo n'uwo barwanye ariko ngo baramureka aragenda shaka ko yaje rero kuko ntagiraho abana umuntu zerero tagiraho aba ariko bakavuga ko yaratuye rwarutabura ko ngira ngo hari abaturage bavuga ko hano hari ikibazo cy'umutekano muke uturuka ku biyobyabwenge n'inzoga mu gihe utubari dufunze mu gihe cyo kwirinda COVID-19 mu hagiye gufatwa izihe ngamba kugira ngo ibyo wenda nta kidasanzwe kuko murabizi nta bantu barafatiye mu tubari cyangwa se mu biyobyabwenge cyangwa se abafatiye muri ibyo ngira ngo ingamba zo zirahari kwaba ari ukwigisha abaturage kwaba ari ukwigisha abaturage mu bijyanye no kwirinda COVID-19 uyu witabye Imana yitwa Mutabazi Ari ajya gukurikira igihe ibyo byose ni akazi k'inzego z'umutekano niko kajya gukurikiraho kugira ngo bakore iperereza bamenye icyaba cyishe uwo muntu amazina harya yitwa Mutabazi Ari ubwo twakoraga iyi nkuru babiri mu bakekwaho gushyamirana na nyakwigendera ndetse bakanamwambura ubuzima bari bamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano mu gihe iperereza rigikomeje iyi ndiya ni iyihe yarafite uyu nguyu ahita agukiza nta mbashiki banjye bahita banjyana mu nzu abo basiga bananyinjiranye ibi ngibi twumvise ngo yanapfuye aha na kimwe twari tuzi mwarwanya umupfikiza we mbyanye iyo yanyweye agenda arwana BTN TV mu murenge wa Gitega mu kagari k'Agacyamo ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.